Murakoze cyane icyo navuga nuko kwa kundi bavuga mu Kinyarwanda Imana ntirenganya. Donc twahuye n'ibintu bikomeye cyane. Ngira ngo niyo kipe yahuye n'ibibazo byinshi cyane, byinshi. Hanyuma abanyamakuru ntabwo mwatworoheye kenshi ariko twakoze uko dushoboye turabikemura. Kandi ibibazo twasanze katubisanga tubizi twibwira ko tubizi byose ariko twaribeshyaga twasanze bikomeye cyane ariko twahanganye nabyo turabishobora icyo navuga insinzi rero y'uyu munsi mu by'ukuri ntabwo twebwe cyo bugiye uko nyizuko nayikuriyemo ntabwo ari ikipe yikubita mu gatuza ubundi ikora umurimo wayo ngira ngo no mu ntego za Kiyovu harimo ijambo ryitwa victoire nubwo gutsinda so gutsinda rero twebwe dutsinze butuba twujuje ya ntego yacu nicyo cyabaye uyu munsi nta bindi bintu mbona navuga twakoze akazi ugomba gukora nyine kari kenshi kari kagoye kari kagoranye hanyuma rero byatugeje uyu munsi byabaye turabishimira Imana turabishimira nyine n'abakinnyi bacu hamwe n'ababatoza tukabishimira n'abantu bose batwizeye si benshi ndebye uko twatangiye ariko ngira ngo buhoro buhoro bazagera abona kwenda ko hari ibyo dushoboye ubu rero umunsi yari intango ubwo tugiye gukomeza ni icyo numva navuga murakoze Perezida havuzwe byinshi bimeze nka vaka bimwe na bimwe bitasobanutse ku bijyanye n'ibibazo navuze ko mwasanze ibibazo byinshi byanabagoye wadufasha kutubwira bimwe mu bibazo bikomeye ni byinshi cyane urumva twasanze ikipe yasaga naho yagiye mu bibazo bikomeye kuva muri season ishize ibibazo bya mikoro ibibazo by'abakinnyi bagiye batatana ibibazo bya discipline y'abakinnyi kubera nyine ibibazo bya mikoro abari bahari baragerageza uko bashoboye dufatanya nabo turagerageza turangiza saison ngira ngo muribuka ko mwe mu bikurikirana umunsi ku wundi imibare yerekana ko tugiye kugera mu cyiciro cya kabiri ngira ngo nta benshi batizeraga ko tuzagisimbuka twabashije kubigeraho ibyo ntawe wabibonye ngira ngo mwagize ngo ni hazari iri kubikora ko ntabwo ari hazari ni determination yacu niyo yatumye bigenda kuriya ibibazo rero by'imanza za FIFA bandi za FIFA nyinshi ngira ngo 8 imiliyoni hafi 140 z'ibihano byo rero byari bikomeye cyane uko byerekana ko nitabikira tuzabasha no gusubira mu kibuga ariko twabigenje buhora ikibazo ku kindi umunsi ku wundi tubigeraho ntabwo birava mu nzira neza nubwo kubitureba uruhare rwacu twarukoze ariko nyina mwabonye ko ikipe yakinnye uyu munsi haburagamo abakinnyi 8 kubera ibyo bibazo turizera ko iki cy'umuntu kirangira nabyo byarangiye nabaguye ko uruhare rwacu twarurangije hasigaye uruhare nyine rwa FIFA hanyuma ubundi turizera ko ikipe twaberetse uyu munsi izaza mu isura nshya mu mukino utaha ubwo nabyo tuzamenya uwo munsi ugeze urugendo rwo gukemura ibyo bibazo bigeze mugiye guhuza gute uyu mwaka w'imikino mushaka uburyo ibibazo bitakongera kugaruka muri Kiyovu Sport muri uyu mwaka turizera ko nacyo yaduhagurukije ko nyine kuri ikipe muri ibyo bibazo urumva ntabwo turirinda kuvuga ngo ibi n'ibi ngo utangire tubikwite mu gatuzo ko nabwiye mu kanya hari akazi ko gukorwa ibyo tugerageza tuba twizeye ko yenda ari byo bisubizo bihamye niko tubyizera rero hari akazi bo ntabwo tubatanye uvuge ngo byaranye ngo twatsiritse no gukomeza kwikomya nyine nibabyibaba nk'iki no kwirinda kugira ngo nyine ntitugwe mu makosa nk'ayo nk'ayabaye mu bihe byashize ubwo rero tuzakomeza dukora akazi ni kenshi namwe mutugire inama
burya niyo mutunenga mu kuma benshi ngo ntabwo akunda kunengwa ku maradio na televiziyo n'izindi media ariko biranatwubaka ibyo bintu akenshi abari mu inama so ntabwo byose biba binegatif yego hari umukinnyi mwategeye Emmanuel Arnold Okwi kugana mu Rwanda byasaga nkaho byarangiye agomba gusinya Kiyovu Sport birangira giye muri Kigali habaye iki cyatumye adasinya Kiyovu Sport ikibazo cyawo kukiroroshye Okwi abakunzi ba Kiyovu bifuje kwagaruka muri Kiyovu abanza gushidikanya hashize igihe kirekire kwanza kuko abantu bifuje kwagaruka muri sezo ishize hanyuma ntibyakunda aza none hambira rero aza kuza haje turaganira ibyo yifuzaga ntabwo byari mu bushobozi bwacu kuvugisha ukuri ntabwo ari ndibaza ko atari ni si bibi so Okwi twamweretse ukuri kwacu dufite ubushobozi dufite nawe yifuza ibindi hanyuma ndetse tugira n'ibyo twumvikana ariko ubwo hari amuwaje yenda ku isogonda rikurikiyeho amumurika ko ibyo yifuza we yabimuha aramuyoboka nta kindi kirimo na ntawe twa Okwi yarebye inyungu ze kandi numva nta muntu wabimuhora ubwo niko byagenze nyine yahisemo Perezida twamwe mu mezi ashize nk'abiri cyangwa atatu mutorewe kuyobora Kiyovu Sport uwe na komite mwatoranywe twabonye ejo bundi umunyamabanga yegura ubwegure bwe mwamaze kubwakira ese nyuma yo kubwakira murateganya gukora iki kuba mwasimbuza kuri uwo mwanya ikindi naduha information gatoya ntago team manager nawe ukipe ntago tugeze tumubona kuri uyu munsi nawe uduheho information nto ya baba okay SG cyangwa se izi komite tujyamo za nkizi z'imipira maguru turabakorera bushake harugwe umuntu ashobora kuba ari muri komite akaza kugira impamvu zituma atabasha gukomeza kwerende yabonye akazi kandi gashyashya cyangwa se yabonye izindi opportunity hakaba yavuga ati yewe ntabwo nyibashe kubona umwanya uhagije ubwo rero bagenzi baratekereza bakareba batese kuko tumuri cyagende dushobora se kumwunganira yenda kugira ngo agire igihe gihagije kuri ibyo bindi kuko hano turabakorera bushake muri ibitubamo SG rero niba ari kore umwambajije yagize ngo opportunity ituma yifuza kugenda ariko nta kindi cyabaye rero twa ntabwo twamwemere birumvikana turacyabiganiraho turacyareba niba yenda aho kazi kandi izo obligations zindi mwanya zimusaba niba ari cyo twamufasha we yenda kuko ntabwo dushaka kubaka ibintu birama ntabwo dushaka kubaka ibintu bya abantu ibintu bitakomeye so turacyaganira nawe turizera ko azakomeza nanya natwe nuko bimeze kubyerekeye team manager uwo twari dufite team manager mwaka ushize arahari n'ubu icyo dukora gusa turimo turamuha mission nshyashya muri association yacu nazishima zazikomeza ariko n'ubundi n'uwacu nta acyana umukozi wa Kiyovu nta kibazo gihari pe tuzabivuga igihe kigeze ntabwo tuzabivuga igihe kigeze ariko ni nziza ziruti zakoraga abahoze bayobora Kiyovu abantu bagendana nawe hafi bavuga ko kimwe mu bintu uvuga ko uzanye muri Kiyovu n'umupira w'u Rwanda muri rusange hari ugukorera hamwe gushyira hamwe hamwe bigomba guhera muri ekipe ya Kiyovu abaperezida bayoboye Kiyovu kuva kuri ba Juvenali Petetre ba Theodori na generali we nanamubonye hano hari ikintu mwatangiye wenda cyo kubegeranya ku buryo bashobora kuvamo ubushobozi bwatunga Kiyovu byose bitakugiye ku mutwe iyo muvoma yaba yaratangiye biriho cyane ibyo twubakiyeho twebwe Kiyovu icyo twifuza ni munumva turi umuryango turi association ahubwo kutaba hamwe n'ibyo shyano tugomba kuba hamwe niyo haba mu ukosaye niyo yaba ukosa abari uwacu nawe turaganira tugakomezanya urugendo hari ubwenda yakosa kubera ko ari mu nshingano runaka yenda atashobora kuba adafite n'ubushobozi cyangwa se cyangwa kuba ufite ariko bigaragara ko atabufite ariko wose turaganira agakomeza ibindi nta kibazo nta twebwe nta rindi banga ni ugukorera hamwe hari abakunzi
ubwo watorwaga wijeje abayobozi igikombe ubemera ko uzaba igikombe muri uyu mwaka wa shampiyona ariko ntekereza ko utarabona ibyo bibazo byari biri muri Kiyovu nyuma yuko bibonye uracyabizeza igikombe reka mbabwire nitwagiye muri filosofi nyinshi cyane match yose twinjira ha tuba dushaka kwitsinda igikombe si niki na manota tuguteranya 3 guteranya 3 guteranya 3 ni igikombe so turi muri mu kicuro cy'ambere bivuga ngo minimum tunganya capacity n'amakipe ayose ari mu kicuro cy'ambere so natwe tutamahere ku gikombe sino ntago twaza hanga harabakunzi b'umupira w'amaguru ndetse n'abakunzi ba Kiyovu bafite icyo nakwita nk'imungenge kubijyanye na perezida wa ekipe ya Kiyovu Sport kubera iki abakuzi bazi ko ubuzima bwawe bwinshi ubukorera hanze y'igihugu cy'u Rwanda bamwe bakibaza ati se uyu munsi twakubonye kuri match iyo munsi uraza kuguma mu Rwanda cyangwa uraza gukomeza kuba aho warusanzwe uba urabihuza gute no gushaka umuntu atatu dore ko abatanoroshye reka mbabwire abandi z'uno babigenza ariko jewe ntabwo numva ko ikipe yashingira ku muntu birashoboka ari amakipe ashingiye ku bantu ko nayabo ku giti cyabo ariko ikipe nka Kiyovu ni ikipe ya association ni ikipe y'abantu ni ikipe y'abakunzi ntishobora gushingira ku muntu umwe perezida trésorier munyamabanga mukuru n'abandi bose batandukanye twese turi amakarita buri wese akora role ye uko gushyira hamwe niko gutuma dushobora kugira ikipe ikomeye ntabwo ikipe gye yubakiye ku muntu umwe nka Kiyovu ngewe nyiyumvamo numva ko na wa wundi uza kogeza na wundi utanga magana ngayugura amazi n'utanga miliyoni twese one voice turi kimwe so rero ntabwo gye nifuza Kiyovu ishingiye kuri ngewe ko ngewe ni mu gikoni cyo kimwe nabo dufatanije twese turi mu gikoni twebwe turakora kugira ngo abakinnyi basohoke ku kibuga babahe prestation nziza uko bishoboka batahukana insinzi niko kazi kacu ntabwo ari uko kwiyerekana ndahangaha kubera ko yena mpagarariye abo bantu ariko ntabwo ngewe mbereho kugira ngo ngewe ngo ngiye ni Kiyovu no ndi karita muzindi nicyo navuga.